gufatira amafunguro kugira ngo wikingire indwara za amibe, inzoka zo mu nda n'izindi nyinshi. Karoroshye, karimo ya sosi twashakaga ifashe, nk'uko ubibona irafashe kandi nta gatoki rwose gatukura. Kano niko bita rero Nipfizi ita bitandira rugumiza kwinda umugabo namusanze munda cyangerwa zibunyabunga. Intore zifashe wawe ndandi wanyarukiza ngabo. Genda umuhanzu udahandana twa nzinzi wanze giye narenda rya nka ryama nka ryongora. Maze naba ntariye nkanga nuruzanyana. Yemwe we genda ho turatsinze. 250 nukuri ndabemeye. Bihe byiza kuri mwese. Nuko mubibona ndi kumutsa isafuriya kugira ngo yumuke kuko tugiye guteka igitoki cyoroshye. Kandi gitukuye ufata isafuriya ukayumutsa yamara kumuka ugashyiramo amavuta yo gukaranga nyine kandi wakarangije nyine igitoki bitewe n'uko kingana kuko igitoki niba ugiye guteka nk'ibiro bibiri ntabwo amavuta ukoresha angana nk'igitoki cy'ibiro cumi uragereranya rero hanyuma n'ibindi birungo uza gukenera ushobora kubyongera cyangwa ukabigabanya bitewe na cya gitoki ugiye guteka uko kingana rero ya mavuta ashye ushobora gukoresha aya mavuta y'ubuto asanzwe buri wese yabasha kubona ugakoresha olive oil yose ukaba wakoresha vegetable oil wabasha kubona bikaza kukorohera amavuta iyo amaze gushya shyiramo cya gitunguru hanyuma tukavanga igitunguru dukoresha hano mu guteka igitoki ni igitunguru gitukura bisaba ko ugikatamo duto duto kugira ngo kize guhwara na cya gitoki mu gihe wahisemo guteka iki gitoki cyoroshye kandi gitukura impamvu yuko cyoroshye ntabwo nyine kiba cyumutse kiba kirimo agasosi ku buryo ukibona ukabona nyine ari igitoki kibereye ijisho ari nako kiryoshye nyuma rero mu gihe igitunguru kiri gushya tuzadupfundikiyeho kugira ngo kibone uko gishya neza tuze kongera gushyiramo ibindi birungo igitunguru rero cyamaze gushya neza tuza dushyiramo puwaro izi ni puwaro tuzongeramo sereri dushyiremo puwavuro bya birungo tubasha kubona hano iwacu aho turi ikintu ushobora kongeramo ni tungurusumu umuntu uyikunda uretse ko tungurusumu ni n'umuti mwiza ku burwayi bwinshi rwose tungurusumu wayishyira mu mafunguro kugira ngo wikingire indwara za amibe inzoka zo mu nda n'izindi nyinshi hano rero turashyiramo n'inyanya urabona ko byose ibyo ibirungo turi gushyiramo twagiye tubikatakata buto bito ni ukugira ngo cya gitoki cyacu kize kuba kiri muri ibi birungo nyine ubone bisa neza bitajagaraye ko bari ko mbuga tumaze gushyiramo inyanya rero n'ubundi turongera dupfundikire dutegereje ko za nyanya zishya ubona ko ubwazo zihita zibyarira amazi ariya mazi agabanukemo n'inyanya ziraba zihiye komeza rero kugenda ucunga kugira ngo urebe ko za nyanya zahiye ni ikigaragaza ko hano zahiye turashyiramo na sosi tomate cyangwa se tomato paste komeze tuvange dupfundikire inota mike kugira ngo na ya sosi tomate nayo ibanze icye nimara gushya rero turahita dushyiramo cya gitoki nayo imaze akanya yahiye tugashyiramo cya gitoki mwabonye ko nabanje kugitonora igitoki nabanje kugitonora nirekera mu mazi kugira ngo kitaza guta rya bara ryacyo hano rero utangira kuvanga cya gitoki na bya birungo kugira ngo rya bara muri kubibona ko igitoki cyacu kiri kugenda gitukura aha rero ushobora kongeramo ka burasite ko mu gihe ugakunda bya bitoki bikaza kurushaho kuryoha
Ugezano rero kongeramo amazi. Ashyiramo amazi yakirengeye. Urabizi ko igitoki cyo kidatinda gushya. Ushyiramo amazi ukareba ko wakirengeye. Iyo ubonye arengeye nyine, ari sawa. Ashyiramo n'umunyu uza gutanga yago kino gitoki. Ugasa nk'uvanga kugira ngo ibirungo bikwire hose. Hanyuma ugapfundikira ukareka cya gitoki kikabira kiri buze gushya. Uko rero ugenda uteka nabo ukomeza gucunga ukareba ko bya bitoki byahiye. Ku maso rwose biragaragara ko bya bitoki byahiye. Ukibona uburyo ukozeho gutya ku mamyo ukabona ko cyasaye. Hanyuma hano rero ukurikizaho kuvanga noneho. Kuvanga kugira ngo ka gasosi nako kaze kuba gafite ireme. Kiba ari igitoki nyine cyoroshye. Kibona ari kinini cyane. Usa nk'ugenda ubigabanyamo bigabanyamo. Hano rero biba byahiye rwose kandi urabona ko ari cya gitoki gitukura twashakaga. Turasinye hanyuma twarure babwira nti karibu ku meza. Karoroshye karimo ya sosi twashakaga ifashe nk'uko ubibona irafashe kandi ni agatoki rwose gatukura. Kano niko bita rero agatoki. Aho umuntu ateka kino gitoki akavuga ati umunsi rero natetse agatoki. Hariho ku meza rero. Hano rero ufite nk'akavoka ugashyiraho byaba amafi rwose. Bye bye rero tuzasubira ubutaha.